maze kugushimira cyane yo koze subscribe kuri YouTube channel kubwo kwemera kubana natwe mu biganiro by'ubwenge tujye kujya tubagezaho umunsi ku wundi ndetse n'ibyegeranyo bitandukanye byazimwe mu nkuru zagiye zibaho ndetse rwose zishobora kuba zagufasha kuba wagira icyo uzigiramo ndetse n'uburyo ki wakwitwara mu buzima busanzwe n'amasomo atandukanye, inkuru zigiye zigaragaramo amasomo atandukanye. Uyu munsi wa none rero inkuru tugiye kuganiraho ni inkuru igaragaramo donkey ubundi ni indogobe. The grass is blue. Ndetse iyo donkey ikaba yari ituye mu ishyamba ituranye n'igisamagwe. Sasa bakomeza bakubwira bati umunsi umwe iyo donkey igeze kubyuka nyine ibwira igisamagwe. The tiger replied, iti se buriya warubizi neza ko buriya ibyatsi nyine bino byatsi byo mu ishyamba uzi ko buriya ibyatsi byo mu ishyamba bifite ibara ry'ubururu? No, the grass is. Ndetse igisamagwe kirahakana kirayibwira kiti hoya ntago ibyatsi bifite ibara ry'ubururu ahubwo ibyatsi nyine bifite ibara ry'icyatsi. Buriya wenda ushobora kubona ibyatsi bisa umutuku bisa irindi bara ariko buriya ugiye gushyira kubivugira hamwe ugiye kubirebera hamwe majorite ubundi buriya wavuga ko ibyatsi bifite nyine ibara ry'icyatsi. Rero niko nyine urumva igisamagwe cyahise gisubiza iyo ndogobe kirasubiza kiti oya ntago ibyatsi bifite ibara ry'ubururu ahubwo ibyatsi bifite ibara ry'icyatsi. The discussion heated up. Ndetse byaje kurangira rwose bitangiye nyine guserera nyine cyane biturutse aho ngaho nyine numva bijya impaka cyane. And the two decided to go before the lion, the king. Ku buryo byaje kurangira nyine bifashe umwanzuro wo kujya kureba intare. Icyo gihe nyine urumva intare yari umwami w'ishyamba. The jungle, the donkey began to shout. Ndetse bakihagera ngo iyo ndogobe itangira gusakuza cyane. Your highness, is it true that the grass is blue? The lion. Ese ukuri koko nyine ibyatsi bifite ibara ry'ubururu? Lion replied, intare yasubiza iti, if you believe that it's true, nimba wizera ko ibyo uri kuvuga ari ukuri, the grass is blue. Ubwo nibyo nyine ibyatsi bifite ibara ry'ubururu tu. The donkey continued. Ubwo nyine iyo ndogobe yahise ikomeza. The tiger disagrees with me. Yabwira iti rwose iki gisamagwe ubona hano punish him. Cyamakanyije cyane ndetse rwose cyanserereje ndakwinginze gihane. King declared the tiger will be. Ndetse ubwo urumva intare nyine nk'umwami w'ishyamba yahise ifata icyemezo cyo guhana nyine igisamagwe nkaho nyine gitsinzwe tu. Punished with 5 years of silence. Ndetse icyo gisamagwe cyahise gihanishwa igihano cy'imyaka 5 yose cyo kumara imyaka 5 kitavuga. Donkey jumped cheerfully and went on. Nyuma iyo donkey yahise igenda yishimye nyine isimbuka isubira mu nzira yayo ica hirata. Punishment, but before he. Ndetse n'iyo tiger yemeye igihano ihawe ariko mbere yuko igenda ibaza intare iti, you punished me. Ese kubera iki umannye? After all, the grass is green. Kandi n'ubundi nawe nyine ubizi yuko ibyatsi bifite ibara ry'icyatsi tu, ibyatsi bidasa ubururu bifite ibara ry'icyatsi. The lion replied, intare yasubiza iti, the grass is green. N'ubundi nyine uko niko kuri koko ibyatsi bifite ibara ry'icyatsi. Tiger asked, so what? Icyo nyine igisamagwe kirongera kirabaza kiti none se why are you punishing me? Kubera iki umannye? Intare yasubiza iti, that has nothing to do with the question of whether or. Ntago rwose ibi ngibi bifite aho bihuriye na kiriya kibazo nyine mwabazaga ngo nuko nyine ngo ibyatsi bifite ibara ry'icyatsi cyangwa se ry'ubururu. Ntago ariyo mpamvu ngo hannye, ntago ngo hannye nyine kubera ayo makimbirane mwari muri gutakaza umwanya. Punishment is because it is not logical for an. Ahubwo ngo hannye kubera yuko nta bwenge nyine bubirimo. Intelligent creature like you. Kuba nyine ikiremwa gifite ubwenge nkawe, gifite ubwenge buri hejuru nkawe, to waste time gishobora gutakaza umwanya. On top of that, giserera nyine n'indogobe, gitakaza nyine umwanya giserera n'indogobe ku bintu nyine by'amafuti nk'ibyo ngibyo. Ngo urumva nyine nawe kujya kureba umwami ngo muri kuburana ngo ibyatsi bifite ibara ry'icyatsi ngo bifite ibara ry'ubururu. Urumva nyine nawe uko ni ugutakaza umwanya ku bantu nyine bafite ubwenge cyangwa se batekereza. Rero intare yese isubwira nyine igisamagwe kiti impamvu ngo uhannye ntago ari uko watsinzwe pe, wari uri mukuri. Ariko nanone urumva ku muntu ku kiremwa nkawe gifite ubwenge nyine ni ibintu by'amafuti kuba watakaza umwanya wawe userera n'indogobe nyine mupfa ibintu nk'ibyo ngibyo nawe uzi neza. Ndetse bikarangira rwose nanjye muje gutesha igihe cyanjye nyine ubusa mumbaza nyine ikibazo cy'ubugoryi nk'icyo ngicyo. Iyo ngiyo ni intare nyine yari iri gusubiza igisamagwe igisobanura nyine impamvu ihisemo kugihana kandi ibyo cyavugaga ari ukuri. Does not care about truth or reality, but buriya hari abantu benshi batitaye nyine ku kuri cyangwa se ku bintu bya nyabyo nyine bihari pe, batanyine batajya babyitaho batajya babiha agaciro. Ndetse bo rwose ubu usanga bo ikintu baba barangamiye ari ugutsinda gusa kabone n'ubwo nyine baba bakoresheje ibintu by'amafuti biri aho ngaho. Ndetse bagakomeza kubwira bati buriya isomo wakwigira muri iyi nkuru nuko hari abantu batazigera rwose bita ku bimenyetso waba ibyo ari byo byose nyine bibereka yuko ikintu ari ukuri cyangwa se ikintu ushoboye kuba wagikora utuvugenda nimba ari nk'ikintu ushaka
gukora hari ukuntu buriya ubwira nk'abantu nk'umushinga wenda tuvuge ushaka gukora abantu bakaguhakanya kabone nubwo wabereka ibimenyetso bigaragaza neza ko koko uwo mushinga uwushoboye kandi uramutse uwukoze nyine wabyara inyungu wakunda ndetse bagakomeza bakubwira bati buriya hari igihe abo bantu nyine baba bahakana ibyo bintu bazi neza nyine bigaragarira amaso nta bushobozi nyine ubwenge bwabo baba bufite bwo kwakira nyine ibyo bimenyetso ngo bakire yuko koko ibyo bintu bibaho rero bagahitamo kubihakana kubera ko ubwonko bwabo bubumvisha ko nyine ibyo bintu bidashoboka ndetse bakomeza kubwira ati ariko hari n'abandi bantu baba baragiye bagahumwa amaso n'ubwibone ndetse n'urwango ndetse no guhora bumva yuko bo bakakwiye nyine kuba bari mu kuri tu kabone nubwo yaba ari mu mafuti wakajya nyine agumya yumva yuko ari mu kuri ku buryo ashobora no kuguhakanya ku bintu azi neza nawe uzi neza ndetse n'abandi bantu bazi neza ariko akaguhakanya nyine yivuye inyuma kugira ngo yumvikanishe yuko ari mu kuri ari wowe uri mu mafuti ndetse rwose akaba nyine ariyo nkuru nari napanze ko twaganiraho kuri uyu munsi wa none nkomeza ngushimira kuba wahisemo kubana natwe ntugacikwe ibiganiro ibyegeranyo ndetse n'inkuru z'ubwenge tugiye kujya tubagezaho umunsi ku munsi uba ushobora kuba wakwigiramo byinshi ndetse ukaba wanamenyeramo amateka agiye atandukanye nkubwira ko njye wumvaga yari Saiger Wanyu mwakunze mugikomeje no gukunda ure mu biganiro bikurikira ciao ciao hasta la vista.